mwiriwe ndabashimiye cyane ko mukomeza gukurikira Pamakio TV. Ibi bitwereka ko turi kumwe. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibimenyetso byerekana umuntu uhubuka mu gihe cyo kurambageza. Ariko mbere y'uko tubireba, ndagusaba kugira ngo ubanze ukore subscribe niba utarayikora, kugira ngo ujye ubona video zacu mu ba mbere. Urukundo ruhamye ntiruhutiraho ndetse abahanga mu bavuga ko rudakwiriye kwihutishwa nk'uko utumiza ibicuruzwa kuri interineti bikakugeraho mu kanya nk'ako guhumbya. Guhitamo mu byumba kimwe ntuzabana ubuzima bwose bigomba kwitonderwa, abantu bakagenzurana bakamenyana bihagije mbere yo kwinjira mu mushinga w'urukundo bashaka kubyaza umusaruro. Inzobere mu by'imibanire zagaragarije Huffington Sport ibishobora kugaragaza umuntu usuhaguza cyangwa se ubadukana ingoga mu gihe utangiye umushinga wo kurambagiza uwo bazabana. Ikimenyetso cya mbere, ushaka kwishumbusha vuba. Rimwe mu makosa benshi bagamo ni igihe umuntu utandukanye n'umukunzi we bari bamaranye igihe agashaka kwishumbusha undi ndetse akanabigaragaza mu ruhame bataranamenyana neza. Ibi bikorwa nk'iturufu yo kwikura mu bwigunge n'ubuzima bwa wenyine. Bituma ubyihutisha yumva ko bizaramba ariko akenshi bikarangira umwe atengushya undi. Abahanga mu by'imibanire basobanura ko nyuma yo gutandukana hakwiriye kubanza kubaho kwisuzuma no gutegura urukundo rwawe rw'ahazaza utazongera gutekera. Kwandikirana ubutumwa bugufi buri kanya. Iki ni ikindi kimenyetso kigaragaza guhubuka mu gihe cyo kurambagiza. Ikoreshwa ry'ubutumwa bwa buri kanya. Akenshi umwe yandikiye mugenzi we ntamusubize biba umwuka mubi ndetse umwe akaba yagaragariza indi cyangwa se akamubuza amahwemo mu buryo bugaragara. Kwishushanya wanga kubabaza ukunda. Icyizere hagati y'abakundana cyubakwa buhoro ndetse ntabwo gikwiriye kuba ikiguzi cy'ibyo wirengagiza cyangwa wigomwe wabikundaga ngo umuntu akwizere. Kuremamo umuntu icyizere ntibisaba kwibabaza, ahubwo ibikorwa bihura n'ibyo uvuga ariko ugakomeza kuba wowe aho guhinduka uwo utari we. Ikindi, gukururana ahantu hose. Abahanga mu by'imibanire bagaragaza ko gukururana hagati y'abakundana haba mu kazi, mu rugo, hehe hose bishobora guteza ikibazo mu rugendo rwo kurambagizanya. Bamwe babigereranya nk'umuriro ugurumana ariko ukazima vuba. Kumwinjiza mu mishinga y'ahazaza. Inzobere mu mibanire muri Leta ya New York, Moshe Ratson, yavuze ko abantu biruka mu rukundo usanga uyu munsi yakubwiye ijambo ndagukunda bwacya agatangira kugushyira muri gahunda ze. Abantu benshi bitiranya urukundo no kuba mu rukundo, kuko mu ntangiriro w'urukundo umuntu ariko ugenda umumenya nibwo wavuga ko uri mu rukundo, kuko umaze kumenya cyangwa se uba umaze kubona uwo muzakomezanya ubuzima ukaba wanagirana gahunda zihariye nawe. Kutita ku byo mutumvikanyeho. Birasanzwe ko abantu hari ibyo batumvikanaho, ariko kwiyumvisha ko ubwo icyo umukunzi wawe yahakanye azagera akisubiraho nikerekana ko wihuse. Abakundana bagomba kuganira ku ngingo zitandukanye zaba iz'idini n'indi myemerere, bakabivaho bafashe umwanzuro. Ikindi ari cyo dusoziraho, kwihutira kuvanga umutungo. Imwe mu ngingo ikunze kugerwaho cyane ku bitegura kurushinga ni uburyo bazaza bakoresha umutungo wabo. Kuvanga umutungo si bibi, ariko bikunda gutera ikibazo iyo bikozwe bihubukiwe. Inzobere mu by'imibanire zemeza ko kurambagiza ari urugendo. Ugira intambwe rugeraho ukagenda kugeza rushibutsemo ubumwe bwa babiri bemeranye kubana karamata. Ndagushimiye ko ukomeje kudukurikira cyangwa urangije ino video. Komeza ugire ibihe byiza. Gusa ntiwibagiwe kugira ngo udatanze igitekerezo. Igitekerezo cyawe tugiha agaciro ndetse niba wayikunze ukande like. Murakoze.